Mu masaha y'isaa cyenda z'igicamunsi nibwo inkongi y'umuriro yibasiye igaraje riherereye mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Rwezamenyo, ahakunze kwitwa kwa Mutwe. Iri garaje ryahiye rirakongoka, nubwo abashinzwe kuzimya umuriro basa n'abahagereye igihe, gusa ntacyo babashije kuramura ugereranyije n'imodoka imwe bari barimo bifashisha. Mu byahiriye muri iri garaje harimo n'imodoka ya rutahizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi, ndetse akaba na rutahizamu w'ikipe ya Rayon Sport. Uwo nta wundi ni Sugira Ernest. Aganira n'itangazamakuru yavuze ko nta kundi byagenda, gusa muri we yatunguwe n'ibyabaye, ariko mu ijambo rimwe yasoje byose avuga ati: "Après les échecs, la vie continue." Impanuka ibaye aha harimo n'imodoka yanjye n'iz'abandi, kuko nayo nyisizemo navuga mu masaha nk'atatu ashize, ariko urabona ko nta modoka n'imwe ibashije kuramuka nyine cyangwa kuvamo cyangwa kurokoka iyo nkongi. Na n'ubu urabona ko bigikomeje. Rero ntabwo nabona icyo mpita ngutangariza aka kanya, kuko urumva umutima n'ibitekerezo biri ahandi, kuko uruba uratakaje, ni igihombo rero. Ariko après les échecs nyine la vie continue, nta kundi wabigenza. Umuntu agomba kwihangana, agatekereza, akanakora kugira ibiri imbere aba ari byo byiza. Ariko urumva nanone igihombo gifite uko kikwangizamo gake, cyangwa se niyo kaba atari gake, ariko igihombo uko kiba kimeze kose kirakwangiza. Si Sugira wenyine waganiriye n'itangazamakuru, kuko nyiri garaje imodoka ya Sugira yahiriyemo nawe yagize icyo abwira itangazamakuru muri aya magambo. Ubu byose bihiriyemo, ni igihombo gikomeye kuri jyewe nyiri kampani, ku ba nyiri amamodoka na management muri rusange, no muri quartier aho dusanzwe dukorera. So ndumva ni ibyo. Ni mwaba mufite ubwishingizi? Kuko nibwo twari tugitangira, byari muri process. Actually baje ejo bundi kuhasura, babara amamodoka dukoresha, dukora abakiriya bacu. So twari turi muri process yo kuyizana. Numvaga muri cyumweru gitaha twakabaye tuyibona, ariko nuko bigenze, Imana ibitegetse ntiwabihindura. Ubu hagati yanyu n'abakiriya biraza kugenda gute? Kugeza ubu sindamenya, ariko benshi ba nyiri amamodoka nabamenyesheje, nk'aba embassy babwiye, abandi basanzwe bafite amamodoka nabo bamwe nari mfite telefoni zabo hafi, ndababwiye. Gusa sinababwira ngo igikurikira ni iki, namwe murabibona nibo bikiba. So no turaza kureba uburyo tubyifatamo.